Nzitunga ni izina rihimbano twageneye uyu musore w'imyaka 23 y'amavuko, wasabye ko imyirondoro ye idatangazwa nta shusho cyangwa ijwi bye by'umwimerere dukoresha, kuko yasabye ko bigirwa ibanga. Amaze imyaka igera kuri 2 akora aka kazi ko gucunga umutekano. Kuko nabuze nta kindi cyerekezo mfite, mbese nabyita mbuze ukungira, harimo kubura kungira. Nzitunga akorera kandi atuye mu mujyi wa Kigali, mu nzu y'icyumba kimwe yishyura 18,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Aya ava mu 50,000 ahembwa buri kwezi, usibye gukora amasaha 13 ku munsi yita igihe kirekire. Iyo kimwe n'abandi benshi batemera kugaragara mu itangazamakuru, baterwa impungenge no kuba amasezerano y'akazi basinya asigara mu mpapuro gusa. Nk'ubu nkanjye konta afite imbwira ko nisiba umunsi umwe ntaje ku kazi, nta mpamvu nayo nabimenyesheje. Umunsi sinzawuhemberwa, ndetse uwo munsi sinzawuhemberwa. Ariko kuri ubu usibye, ntuhemberwa bakaguhagarika iminsi 8 mu kazi udakora utanahemberwa. Nuramuka ngo wongeye gusiba ahuye n'ikindi kibazo, bazaguhagarika bwa kabiri uhita wirukanwa. Ujyamo kababaye nk'ikiraka, mu gihe ari akazi gafite kontra ujyamo ari akazi, n'icyabaye nk'ikiraka kuri ugenda utazi ko hejuru uzakora. Inkeke yo kwirukanwa ngo inadindiza iterambere ry'abakora aka kazi. Ejo bundi nagiye kwaka kredi muri banki, ngezeyo bambaza kampani nkorera ndayivuga. Barambwira bati tutitaye kuri posite ufite, ntabwo twaguha inguzanyo kubera ko kampani yanyu yarabambuye, yaratwambuye. Ndabaza bambuye gute? Mwebwe tubaha inguzanyo, twamara kubaha inguzanyo bugacya mu gitondo bakwirukana, ntibakugize amasezerano y'akazi bukakwirukana nk'umukozi wo mu rugo. Harerimana Eric ni umwe mu bakenera serivisi mu bigo bicungirwa umutekano n'abakozi b'ibigo by'abikorera, avuga ko hari bamwe mu busanga basabiriza amafaranga. Ibyo ntiyemeza ko bidakwiriye umuntu ufite akazi kamuhemba. Banki uvuye kuverisa, umusekirite arambwira ati wangurira fanta. Ndavuga ati nta mafaranga mfite, yawe nari nsigaranye niyo mverishije bose. Mbona ko bitari byiza mu muco nyarwanda. Ku rundi ruhande ariko, ACP Jean Pomuseni Mbonyumuvunyi, komiseri muri polisi y'u Rwanda ushinzwe ibigo byigenga bitanga serivisi zo gucunga umutekano, ahumuriza abakora muri uru rwego kuko ngo hari itegeko rishari rugenga ryenda gusohoka rikazafasha mu guhindura imibereho y'abo bakozi. Izigihuzagurika ari nazo ngira ngo iri tegeko rizahagarika, kuko itegeko rirerekana ngo kugira ngo opening a private security company hari amafaranga runaka ugomba kuba ufite, hari umutungo runaka ugomba kuba ufite. Hari ibintu bati iyi ni standard, ntabwo ushobora kuza opening a private security company utanafite adresse, ntabwo byashoboka. Ibyo byose rero nkeka ko rwose kandi bizakemuka, iri tegeko rizabikemura. Agende ku ngero nyinshi zabayeho, ACP Mbonyumuvunyi asobanura akaga abantu bagira mu gihe ubuzima bw'abacunga umutekano bwagirwa bubi n'abakoresha. 28 aruhuka uwo muntu agasinzira, abajura bakaba bamurekinze bazi neza ko uriya mu sekirite saa 8 z'ijoro abagona bakagenda bagatubura banki bakayiba. Ntibyabaye se? Nimwumvise ibyabaye maraba banki populaire ku ruhuha se? Banki populaire ntimwumvise ibyahabaye? Harinzwe n'umusekirite umwe, abajura bakabimenya bakagenda bagatwara miliyoni 41 muri banki. Ni ukuvuga ngo konsekansi ikomeye yo gufata umusekirite umustafu wawe nabi ni izo zose, ni umunaniro. Abajura bakaba bamuca mu cyuho bagatwara ibyo yari arinze, cyangwa se nawe akabigiramo uruhare kubera avuga ati sundi ndakorera iki. Byarabaye computer zigenda zibwa ku mashuri ugizumva, hari aho usanga babigizemo uruhare. Imibare ya polisi y'igihugu igaragaza ko mu Rwanda hakorera ibigo 15 bicunga umutekano na koperative 2, byahaye akazi abantu 21,999, muri bo 2,845 ni abagore. Eugene Uwimana, i Kigali.